yo dukomeze sha na episode y'153 nyuma yuko Seneca yahise atubwira ati uzaramba. Okay, nibutsa ko turi kumwe na GMV Electronic Shop cyangwa hitwa ku Musamariya. Baze kuhababwira ko bakorera hariya mu isoko rya Goyiko muri etage ya kabiri house MTN Service Center nyuma ya Beka, cyangwa wahamagare kuri 0787 208 351. Ibikoresho byose bya elektronike wabisanga kandi baranaranguza. Ushaka kugira umuntu uzajya umuranguza neza namurangira muri GMV Electronic Shop. Reka mbarangire kwa Digenzari sasa. Digenzari akorera hariya Kamenge ya Giti Kinyoni. Umuntu wifuza serivisi zitandukanye zikorerwa online, iz'Irembo, za Rwanda Revenue, za Rura, namurangira Digenzari. Umuntu mbese ushaka gukora declaration yose cyangwa mu icyo cyose, izo serivisi arazitanga. Abagare kuri 0789 89 1301 kandi agira n'udukoresho twa elektronike dutandukanye. Agira amavuta yo kwisiga y'ubwoko butandukanye, inkweto zo kwambara ubwoko butandukanye, imisatsi ndetse n'utundi dutandukanye. Urumva rero abantu bari muri ziriya karitsiye ahandi nabarangira uretse kwa Digenzari. Bari mu Nzove muce zaho Digenzari nawe mbarangiye. Okay, ya parazibona iyo twisore zangara kaza dukomeza n'izindi episode. Ese biraza kugenda bite? Kunda cyane.